Aramukunda. Aramukunda. Uyu nguyu ni murumuna wanjye. Reba, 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 ngari. Urakinisha mushiki wanjye, waramukwewe, waramukwewe. Yaka, urabizi kuri inshuti yanjye. Ibaze. Urabizi kuri inshuti yanjye. Ibaze. Njya nagukurikirana kuri social media, urabizi ndakwemera, ndagufana. Urakinisha Ariko ndamukunda. wanjye we. Ihangane, ihangane. Ihangane, ihangane. Yaka mwana, ntago wenda kumukunda kwanjye. Pfukama neza. Ihangane kabisa. Pfukama. Please. Pfukama neza. Ihangane. Pfukama. Nafukamye, Uyu nafukamye. ni umusige, n'uyu ni Nafukamye, ihangane. umusige. N'uyu ni umusige. Yaka, Ihangane. Umunyamakuru. Jewe oya, Cynthia, naje kumusabira. Uri umunyamakuru. Naje kumusabira. Naje kumusabira. Oya, naje kumusabira. Reka nkubwire, reka nkubwire, Yaka. Reka nkubwire. Buretse. Icara. Yaka mwana, reka nkubaze akantu kamwe. Ushaka inka zingahe? Ushaka inka zingahe? Eh, vuga inkwano Genda ushaka. zifite. Vuga inkwano ushaka Ndazifite, dutange. ariko nzihe uyu n'umugore wanjye mujyane. Waramukoye. Oya, vuga inkwano Ndaza ushaka. kumuka, vuga inkwano Umugore ushaka. wawe Vuga inkwano ushaka. waramukoye. Ushaka inka zingahe? Icya cyo jewe muri iyi minsi ndashaka kubaka. Warakoye. Ndetse ndashaka no Yitapata. Oya, ntabwo dushaka kuririmba.